tuzafata umwanya urambuye tubaha amateka muvandimwe je niswe Teresa ndimba mu rusengero inde Teresa uri umugabo ndi umuntu w'umugabo oya Teresa sanje arivuye ku kinondeho oya je niswe Teresa baguhamagara Teresa ndakubwira indi imana urumva inyuzijwi zamura mikoro ibintu bivuge tu imana inyuzijwi mu magambo ikavuguruza amagambo ikavuga ijambo witwa Teresa kandi uvugana n'Imana mvugana n'Imana baba usenge mba mu rusengero nakwicara ku ntebe mbaza uti byagenze gute ayo mazina yaturutse ku byagenaga gute Yesu ashimwe karibu mwene data ugize neza gufungura iki kiganiro ndakwizeza yuko ugiye kunyurwa pe kuko uyu munsi ntabwo bisanzwe kuri mikororo rano nani musonera Jacques ariko muzi neza ko ari ukunjya mbigenza nka bazanira abatumirwa nicyo gituma hano iburyo bwanje harundi mugabo w'amateka reka atwibwire kare w'umukozi w'Imana asante sana urakoze cyane muvandimwe yego mbonereho no kugushimira ndetse dushimira n'abadukurikiye bose mazina yanjye nitwa Mazimpaka Jean Pomuseni umenyerewe ku izina rya Elias Birestaye izina rya mateka izina rikomeye nahawe mu buryo bukomeye rivuye ku mana asante nguyura niwe bita Birestaye umaze kubica bigacika hano mu gihugu cy'u Rwanda agenda korera imana koreshwa n'imana imirimo ndetse n'ibitangaza imana igenda imukoresheje ku bantu batandukanye reka rero twinjye mwanya wo gusenga kugira ngo umwanya tugiye gufata uze ku mwanya w'agaciro kuri wowe no kuri twebwe tugiye kuba turimo tuganira ndagushimye Kristo kuko ushoboye byose kandi nacyo washa kurogwa imigambi yawe yose asante sana muri aka kanya ongera umanuke ugire neza uyu muntu uyu mwene data ufasha umwanya wo kumva no kureba iki kiganiro nahabwa umugisha umugisha waguke ugere ku buzima bwe n'ubuzima bwe mu muryango we bose babone neza yawe tuguhaye karibu ro Kristo natwe tujye kuganira tube hagati mu izina rya Yesu Kristo tubyakire dushima none niwe dashira amen Birestaye ni muntu ki avuka he atuye he ubu tuvugana Birestaye ni umuhanuzi w'Imana wifitiye icyizere mu buryo bukomeye yego mvuka mu majyepfo mu karere ka Nyanza murenge wa Busoro ariko ubu nkaba ntuye mu mujyi wa Kigali muri Gasabo muri Gasabo yego niho uri gukorera Imana niho ndi gukorera umurimo w'Imana muri make ni ihe titre mu nzu y'Imana ni evangelist ni pastor ni bishop na apotre ninde njewe ndi umukozi w'Imana evangelist utagira umupaka reka mvuge ngo missionnaire ni umuvuga butumwa utagira umupaka utagira itorero avuga ngo nzajya hahasi nzajyayo ufite misiyo yo kurokora abantu beshi abazana kuri Yesu uhamagawe ryari nahamagawe mu mwaka w'ibihumbi bibiri ntangira kuvuga ubutumwa 2005 2005 yego nibwo wahise utangira kuvuga nibwo nari ninjiyemo neza numva netuwaka ndi kumwe nayo yego Birestaye ni umuntu maze iminsi mpamagara telefone nkumva ntiriho nkamushaka ndahamagara ngira igihe naje no kugera mu rugo ndabaza nise umuntu witwa Birestaye ariko barambwira bati ari mu mwanya wo kwiherera ati ntabwo arimo aboneka natwe twa yatubwiye ko agiye ahantu wari hehe ko twari warabuze muvandimwe urabizi ko mu mateka y'abantu bose bajya mu rusengero burya nta muntu numwe uza ahantu Imana iri kereka isengesho gusa isengesho riragenda rigakomanga n'umuririmbyi yaravuze ngo isengesho rikomanga ku rugi rishaka kureba Imana noneho bivuga ngo iyo wasenze uburi kontagite n'Imana nta nubwo ari 99 n'ijana ku ijana uburi muganira n'Imana uri kumwe n'Imana uri kumwe n'Imana maze iminsi senga nafashe ibihe byo kwiherera ndimo senga ndambije ndi kumwe n'Imana Imana yampaye ubuhanuzi bukomeye ubutumwa bukomeye muri ayo masengesho muri ayo masengesho yampaye ibintu bigeze kuri 35 ariko nemerewe kuvugamo 7 gusa kugira ngo ibindi nkomeze mbisengere nabyo nzajya ngenda mbitambutsa uko Imana ishoboje niyo masengesho wari wafashe amasengesho y'iminsi ingahe nari nafashe amasengesho y'iminsi 40 40 40 uryamye ahantu wari gufata kanu nimugoroba ari ukuntu nasengaga 4 nkafata kanu
ariko katari ibyo kurya akantu kamazi ariko karima gasuka ari kugira ngo mu mubiri ahaze kugira power eh mbana n'Imana muri ubwo buryo muri umbese wagiye yasenga mu byiciro ugafata imista tu ugafata akantu gakeye ugakomeza gutyo ubundi amasezerano giranye n'Imana ugiye gusenga niyikurikiza niba uvuze ngo nzasenga iminsi 10 mfata akantu ubwo bigenza gutyo ndibaza n'invitation Imana ari aguhaye cyangwa niwe wavuze ati nge gushaka amaso y'Imana oje nabyiyumvisemo wiyumvishemo niyumvisemo ko ngomba gushaka Imana kuko na Dawidi yarabivuze yaravuze ngo kwegera Imana niko kwiza kuri nge yego uhituvuga ati ndagiye gyewe naravuze ngo reka nyimbere y'Imana nsenge mfata ibihembane n'Imana ndavuga inti mu gihe abantu beshi bitwa abaganga bitwa abantu bakomeye bari muri laboratoire barimo bashakisha umuti wavura covid nange ndavuga ngo reka nihererane n'Imana njye ahantu nshaka umuti njye muri laboratoire y'umwuka nkure y'umuti ushobora gukiza imitima y'abanyarwanda ndetse nabandi bose bashobora gukurikira ikiganiro nzagira mvuye muri aya masengesho ya niho rero wohere ubutumwa ariko se nibyo ari bikomeye kuba wasiga umugore ufite umugore n'abana mfite umugore n'abana bane kubasiga ugafata igihe kingana gutyo atari imbaraga z'Imana urumva bikomeye ubundi njyewe ntago nkundana na Satani kandi sinangana n'Imana ubwo rero ni ukuvuga ngo igitekerezo kiza na urabizi kari mugenze w'Imana yego ibyo bintu byanjemo niyumvisemo ntago ibyo bintu byaza kuko Satani ntabwo ajya arangira abantu gusenga ibyo bintu byavuye ku Mana nanjye numva ngize ishyaka ndagenda niherana n'Imana kuko numvaga hari amabanga ashaka gukura ku ndiba y'umutima w'Imana kugira ngo nze fite amakuru afatika kuko muri iyi minsi urahura n'umuntu ati mva wahura n'umuntu ati ariko ndashaka kutanga amakuru yizewe ukuye ku mutima w'Imana ariko umugore n'umunyamwamagaro naho umuntu wemera ku mugabo ashora kumusiga igihe kingana gutyo akagenda akaryama ahantu n'akagasenga ni ukuvuga ngo iyo mfashe ibyo byo gusenga nawe ahita afata karago akarambura hariya akabana n'Imana mwashakanye Imana yavuze cyane nawe ni umunyamuhamagaro ni n'umudiyakoni kazi muri rya torero rya ADPR ndi hakora umurimo w'Imana biresta yiro umuntu w'amateka ndu umuntu w'amateka nagutindiye rero nakugoye kandi biresta ye nje ndifuza ko wahita utubwira izo message ni zihe Imana iguhaye hari ijambo ry'Imana rya zaba zikuyemo kugira ngo wenduze kuryifashisha cyangwa se izo message Imana iguhaye zirubimeze bite ijambo rirahari ijambo rirahari hanyuma ndagira ngo iryo jambo mbanze ndivugeho hanyuma ntambutsa na SMS nahawe kuko ibi ni ibintu bigiye guhagurutsa abantu bari bicaye ni ibintu bigiye guhumura abantu bari bahumye kuko niba ari ikintu gikaze ibi ngibi ngiye gutambutsa Imana yampaye nigiye no gukangura abari basinziriye ariko apana bisinzirije abari basinziriye kuko gukangura uwisinzirije biragora uko niyo umugeti kanguka arakomeza kamera nkugona kandi akunga amakuru rero nzanye na makuru agiye gukangura abantu bari barasinziriye ariko batabigize mu ruhare ayo niyo makuru nzanye haleluya none tutubwire iryo jambo nduva gye ufite amatsiko yo kumenya neza amakuru yizewe kandi urabizi ko yuzu cyo ushaka ntufata icyo ubonye niyo wujuje ibyo usabwa uhabwa ibyo usaba ndakurahiye Jacques musomere hanyuma mfite ijambo nahawe muri aya masengesho riri mu gitabo cya kabiri cya Mose cyitwa kuva cyitwa kuva 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri havuze ngo iki na amateka y'Abisiraheli Imana ibwira Mose na Aroni yarababwiye ngo uko kwezi kuzababera imfura y'amezi kuzababera ukwezi kwa mbere mu myaka hanyuma rero uku kwezi Imana yababwiriyemo na amateka maremare ntabwo turi buze kuvuga kuri detaye ariko turaza kuvuga bike mu bihagije Imana ibwira Mose na Aroni uku kwezi yavuganye mo nabo kwari ukwezi ko kuva mu buretwa bakinjira mu masezerano niyo mpamvu yababwiye ngo uku kwezi kuzababera imfura y'amezi kuzababera n'ukwezi kwa mbere mu myaka bivuga ngo igihe cyose babayo uko kwezi kwagombaga kubabera ukwezi kw'amateka mboneraho no kubwira abadukurikiye
yuko ku kwezi kugiye kuba kwezi ko gutera intambwe bava mu buretwa cyangwa mu bibazo binjira muri Kanani yabo ubwira ijambo rizafata umuntu wese bitewe n'igihe azumvira iki kiganiro kwezi azaba arimo azitaje mu butsi uko kwezi azaba arimo n'ubuhanuzi butarobanu budasaza ubu n'ubuhanuzi bwizewe nanjye ubwanjye Imana ikimbwira iri jambo naravuze nti abantu barakize naravuze nti abantu barakize kuko hari ibintu wumva ukabiburira ubusobanuro hari nibyo wumva ukavuga iti hano aha ngaha Imana ikoze ikintu gikomeye urumva kuva mu buretwa uburetwa buri kwinshi hari abantu bafite uburetwa bw'amadeni hari abafite uburetwa bw'inzara hari abafite uburetwa bw'ubukode hari abafite uburetwa bwo kutabyara uburetwa buri kwinshi ariko Imana impaye amakuru yarambwiye ngo buri muntu uwumvise iki kiganiro Imana igiye kumukura mu buretwa uko kwezi kwagombaga kuba kwezi kw'amata n'ubuki kubisiraheri bari bamaze igihe kinini farao abatuga Imana ishimwe ayo niyo makuru nzanye muvandimwe niyo makuru nkuzaniye kwizera kwawe kura kwinjiza ahantu hakomeye buriya mukozi w'Imana ndakumva bibiri bivugaho Imana ingana n'uko umuntu atekereza uko umuntu ayitekereza uko umuntu atekereza kuko bibiri avuga ngo nuyifata nk'inyembaraga ndagira ngo umuntu wese ugiye gukurikirana iki kiganiro uve mu winjire mu yandi mavuta ujye uhanurire n'ikirenge cyawe ikirenge uhanurire ikirenge cyawe ugishwe uvuga uti ikirenge cyanjye uzambara urukweto rwiza uhanurire umuntu uzakandagira muri Amerika uzakandagira mu ndege ubundi uzakandagira yewe abana banje wihanu uvuga uti abana banje bazabaho neza umuryango wanyu uzabaho neza Imana izateraho kashi ayo ni amakuru ufite yizewe kuko muvandimwe tunyuze mu nzira zikomeye mutabona twicaye hano ngo mugire ngo ibi bintu niko byahoze hari ahantu duciye hakomeye hari amakosa uburyo abantu baturebaga bakavana ntituzabana abagabo akibaza bundi uriya zaba umugabo ariko tunyuremo gato ni hehe uciye unyuze mu zihenzi yo bita amateka maremare wacu tuvinimwe turabana 32 oya nanone kame musibyo byo noneho ngo muri abana aho ndumva uri mushaka kugira zamura mikoro uvuga ibintu urimo urashaka kugira ngo uvuge ibintu byinshi kuko ibintu ufite ni byinshi ntago 32 tuvinimwe turabana 32 urumva na amateka maremare abagore bangahe umunani ndakurahije urumva na amateka maremare uburyo nge navutse kubwo ibibazo umukecuru wanjye yari afite cy'amama wanjye umbya akanjugunya araguta aranjugunya unganute ariko naruye yanaye nyivuka nyiva mu nda itarajugunya arigendera arajugunya arigendera rero niyo mpamvu Imana iragutora nkunda kuvuga ngo Imana irantora Imana irantora Yesaya yabivuzeho yaravuze ngo nabahetse mukiri munda mbaterura mukivuka nzabaheka imvi zanyu zizari ubuze iryo jambo cyo risobanura n'uburame zizari ndaziburuye zisobanura iryo jambo risobanura uburame iyo Imana ikubwiye ngo imvi zawe zizaburuyenze imvi zawe zizaburuyenze bisobanura icyo bita uburame niko Imana yaguhetse iragutera urukiri uruhinga muvandi Imana yarampetse ndashimira Imana kwita gicutse mwongeye kubonana na mama twarabonanye n'ubu turavugana warabaye umusore narabaye n'ubu turavugana ariho nta kibazo twarabohoranye nta kibazo yo Imana ishimwe twarabohoranye izo nzira zose uzinyuramo izo nzira zose nzinyuramo isira gukanda isira nkanda nakoze akazi gatandukanye ariko ndashimira Imana yuko hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'uwite muvandimwe ndashaka kubwira ko urufunguzo rwawe cyangwa rw'ibyawe ntago ruri mu biganza by'abantu n'umuntu uzakugirira neza uzashimira Imana imukoresheje kuko ubundi jyewe igihe cyose iyo umuntu angiriye neza shimira Imana iyo umuntu angiriye nabi ndenganya Satani uvuga ati ni shitani ubiza ndenganya Satani ariko twanyuze mu mateka maremare ariko turashimira Imana itaradutanze ngo tube umuhigo w'amenyo y'abanzi bacu turashimira Imana yaraduhetse hari ukuntu Imana iguheka uzarebe ikimenyetso cye kugira ngo byumvikane hari ukuntu umubyeyi aheka umwana yamara kumushyira mu mugongo hari akantu arenzaho
muvandimwe nawe wicaye hano wowe imana yaraguhetsira natwikira warabiteganyaga ntago nabiteganyaga warabitekereza ntago nabitekereza imana yaraguhetsira twikira iratwikira bushira hagashuka karya gashuka hari ibintu byinshi gasobanura kakurinda icyambere umuyaga icyakabi nta muntu wapfa kuza ngo aguhumanye ngo ahumanye umwana uri mu mugongo ikindi iyo umwana ari mu mugongo hari ikintu gikomeye umubyeyi ntabwo ajya yibagirwa ko ahetse umwana kandi iyo umubyeyi amaze kumenya ko umwana ari mu mugongo ntabwo umwana irahangoza nibyo kurya kuko ikimenyetso cya mbere ntabwo umwana uri mu mugongo yitwaza impamvu kirazira bo murakoze tugaruke cyane ende mumubwira uburyo imana yampetse ni incamake najya mvuge bice mu bihagije ariko tuzafata umwanya urambuye tubaha amateka muvandi mujye niswe Teresa ndi mba mu rusengero inde Teresa uri umugabo ndi umuntu w'umugabo oya Teresa sanje arivuye ku kinondeho oya niswe Teresa baguhamagara Teresa ndakubwira ni imana urumva inyuzijwi zamura amagambo ibintu bivuge tu imana inyuzijwi mu magambo ikavuguruza amagambo ikavuga ijambo witwa Teresa kandi uvugana n'Imana mvugana n'Imana baba usenge mba mu rusengero nakwicara ku ntebe mbaza uti byagenze gute ayo mazina yaturutse ku byagenaga gute bakikwita Teresa ubundi hari uburyo umuntu akena hari n'uburyo umuntu akena cyane hari ugukena hari no gukena cyane ibibazo byarandenze kugeza mu rwego njye mu rusengero bakavuga bati uriya ni umuntu uje cyangwa noneho nari mfite umuntu nagiriye neza niwe wampaye inkweto ebyiri zidasa iya mbere yarebaga hariya iza zindi zitwa bodaboda arambwira ati nta kindi mbona ushoboye nta kindi mbona ashoboye ho kujya ngo ujye mu rusengero ipantaro wayikunje n'ibirenge n'ibirenge comeka mwiza ambarize inkweto ujye ugenda wenda amabuye atakwica hanyuma rero bene data nabo niba navuga ngo bamwe bakunda ukize niba navuga ngo sinzi ukuntu nabivuga ariko ikintu cya mbere gikomeye buriya musonera ntuzabane n'umuntu ushoboye ariko adashobotse ni mubi nawe umuntu ushoboye ariko adashobotse uwo muntu urusha kuzamureke uzabane n'umuntu udashoboye ariko ashobotse yego imana izabaha ubushobozi mushoborane ibintu mvuze urabyumvise ndabyumvise neza kubera ko imana reka mvuge ngo imana si umurokore ndarisobanurira ingiri imana ntago ari umukirisitu uravugisha ukuri imana ni imana irera nicyo ashatse kuvuga izahora yera nta na rimwe uzabona imana mwicaranye ngo ngikubwire ngo mbabarira ngo ikingo mbabarira iki nayo ngire ngo mbabwire ngo imana irera nta namaranga mutima igira iyo yegereye nayo irakwegera nkunda bahunda abashakana umwete bazambona njyewe nararetse baraseka baravuga ibyo bashaka bahita bakubatiza Teresa gute banyise Teresa kubera izo nkweto ntago zasaga hari mu rugo bururu harimo n'urugo mutuku noneho urumwe barwita Teresa urundi barwita Teresia babatije inkweto izina riragufata neza cyane bakajya banahamagara ubundi hari igihe iyo ubaye mu mwijima igihe kirekire ugera ugahinduka umucyo yo bakwambika urubwa rurakube naje kwiyakira ko nicaga mu rusengero ubundi mu bintu nkunda nkunda indirimbo zo guhimbaza nakundaga guhimbaza bashyira amakarimo nkaguruka na bodaboda yanjye nkatangira nkashayaye urumva neza ubundi buriya guhimbaza bituma umuntu abohoka neza noneho ariko najya kubyina abantu bakampunga bati uyu muntu aranuka ariko muvandimwe ntabwo ikibazo kwari ukunuka n'ibigeragezo iyo umuntu akiri ku isi abafashe igihe mu ntama ntabwo nibwiraga yuko nshobora kwambara ishati cyangwa nshyiremo inkweto nyiguriye ariko muvandi si ukwiyemera ntabwo ndakira ariko narorohewe ni ukuri imana yoroheje imisonga kandi yorohe ugafata imiti ya muganga neza no gukira urakira ubu hari abantu bakiri ku miti hari umuhungu wavuze ngo iyo abantu bagiye kwivuza kwa muganga urembye niwe bahera niwe babanza indembe bahita nge nahuye n'amateka ariyo mpamvu ngewe kuvuga ngo nguyu nakabazo toto kuko twanyuze mu itanura rya kumuriro imbabura ntabwo yakunanira waranyuze mu itanura ntabwo yakunanira muri izo ntambara ndahanyura imana ikambwira mwana wanjye uzi ko byageze mu rwego
umuhanuzi yamanurira bakamuhagarika ngo ibintu ambiye ntibizasohora nkibaza nkibaza ubundi Imana ivugana n'abantu bambaye gute ivugana n'abantu basa gute ariko nsomye bibiliya iramwe mu mahanga yose uyuba agakora ibyo kukirana Imana iramwemeza reka kubwire ba muhungu Imana ireba isura iyi ntebe nayicaraho wagira ngo yarayivuye mu ndege nimugoro iyi ntebe nayicaraho Imana ireba isura iyi microphone nayifata wayifata ute ariko kubwire ijambo Imana ivuze yari yaravuze irarinda haleluya niko yabajere babaye nguruzi cyabango ni inkoni Imana mvuga ngo uko niko ndinda ijambo kurinda ndisohoje navuze kugira ngo risohoze icyo narituma muvandi ubu tuvugana nubwo imisozi yakurwa hari nta kintu gishobora gukuraho umugambi w'Imana kuri wowe nubwo abantu bakwemera nubwo batakwemera tuzatangazwe n'ibyo abantu bavuga ahubwo guma ku ijambo Imana yavuganye nawe mbabarira kugira ngo tutaza kuza gufata amasaha uyite udukubita message duhe message Imana iguhaye iyi message irerekeye ku banyarwanda irerekeye ku banyamahanga irerekeye ku bazungu irerekeye ku birabura iyerekeye ku isi yose iyerekeye ku ni message irerekeye ku itoro ni ihe message ko tubwiye kuri kuzenga zirindwi asante sana ngo nizumuka ku iyi message cyangwa se iyi SMS nta muntu numwe itareba sawa iyi SMS Hajugu na kimwe itareba ijambo rya mbere nabwiwe ndimo senga Imana yambwiye ko hari abantu bamaze igihe batwikiriwe n'igicu cy'umwijima cyabatwikire bibera mu gahinda Imana imbwira ko icyo kintu ije kugikuraho ije gukuraho agahinda icyakabiri Imana yambwiye ko igiye gutanga urubyaro ku bantu batabyara sawa icyagatatu Imana yambwiye kwije gusubukura makwi yari yarasubitswe urabyumva neza ubwo nange ndimo sawa ubwo uraza kureba aho wishyira nawe bitewe n'ikicyo urakoze cyane rwose urabizi ko icyakane Imana yambwiye ko hari abantu bamaze igihe kirekire barwaye kandi babanye n'uburwayi igihe kirekire kandi bivuje bagatanga n'amafaranga ariko gukira byaranze Imana irambwira ngo ije kubakiza haleluya icya gatanu marayika w'Imana nabonye mu nzozi ndimo senga amanutse afite icyo bita amata ndabaza ngo bibiri bisobanuye iki Imana irambwira ngo hari abantu bari barabaye ingwingire mu mwuka mbwirwa n'Imana ngo bagiye guhembuka mu buryo bw'umwuka haleluya aha icya gatandatu nabonye marayika arimo yambika abantu imyambaro mishya ndabwirwa ngo hari abantu bafite indirimbo bamaze igihe baririmba zari zararambiye abantu ndasobanuza ngo ibyo bintu bishatse kuvuga iki numva ijwi rirambwiye ngo abantu benshi bagiye gutungurana Imana irambwira ngo igiye gutanga umwambaro mushya ku bantu basenga ku bantu bayizeye ku muntu wese wumvise ubu buhanuzi abantu benshi bagiye gutera intambwe binjire muri Kanani yabo icya karindwi nabwiwe n'Imana ko hari ingo nyinshi yego zari zisenyutse mwibanga mwibanga ba umwe agabyuka agaca hano undi agaca hano bagahurira mu rugo muri saro itonde zamura mikoro tutagira message neza muri saro umwe akicaye undi hari hanyuma bamara kugira icyo bafata cyo gutamira umwe agacanura agacana Imana irambwira ngo izo ngo zari zarasenyutse mwibanga nta muntu ubizi ndabwirwa ngo uwo ni umudayimoni witwa rutatanya Satani yohereje Imana irambwira ngo uwo mudayimoni iramwirukanye noneho rero jyewe no tuwakanye ntabwo ari ibintu byo kwiruka umuntu ashakiye ndi hano hari ikintu Imana ivuze iki mushumba hari ikintu Imana imbwiye Imana irambwiye ngo hari abantu beshi bicaye babuze ikintu cyo gukora mbwiwe n'Imana ngo guhera kuri isaha wewe wize ukaba uzi iyo mvuze ngo uzi ufite agapapuro kavuga kuzi ndavuga impamyabumenyi cyangwa se permis akantu gashobora kuguha uburenganzira
ibingi bimbibwiriwe hano Imana irambiye ngo niwinjire muri Kanani yawe Amen nuko numvise Imana ibampera umugisha aha nguyu rero ha Eva Bilesta haleluya wabyumvise ko ari umuntu w'Imana kandi avuye mu hari masengera abantu b'Imana akaba geratuzaniye message kuri Shilo TV niwe wajwe gukora subscribe ugomba gukanda subscribe ugakanda nakasogera kugira ngo ibiganiro byose dushize uyu yitubikurikirana gatano kuri kangahe kuri gatano ushobora gutanga address yawe kuri umuntu agukeneye kugira ngo umusengere cyangwa se umugire inama ashobora kukubona asati sana ukeneye gusengerwa ufite se ibyifuzo ukeneye inama wahamagara evangelist Mazimaka Jean Paul Museni Elias Bristaye kuri 078 59 83 609 078 yego 6309 078 59 83 609 Imana ibahe umugisha ngiyo rero nimero ye wagize neza kutwumvira ndetse no kuza kuri Shilo TV Imana iguhe umugisha mwinshi asante sana ubwo nitwoje kuguhamagara uzatwitaba nzabitaba utubwire ibyo bintu ubwo hasigaye mirongo ingahe hari 32 urumva afizemo 7 byonyine ubwo ibintu zagira uritubwira uko Imana zagira kugenda kwemerera urakoze cyane murakoze cyane Imana iguhe umugisha mwinshi amahoro mwa Imana nabane namwe turabakunda cyane amen amen